Umunsi wa 31. Gusobanukirwa imiterere yawe. Waremye ingingo zanjye z'imbere n'iz'inyuma, wanteranyije nkiri mu nda ya mama. Zaburi 139 umurongo wa 13. Ni we wenyine ushobora kuba wowe. Imana yaremye buri umwe muri twe ku buryo nta bantu babiri bashobora kuba kimwe. Nta muntu n'umwe ku isi uhuje byose nawe. Ibyo bivuga ko nta muntu n'umwe ku isi ushobora kugusimbura ngo asohoze inshingano Imana yakuremeye. Nudasohoza inshingano yawe yihariye ngo wubake umubiri wa Kristo, nta wundi uzabikora. Bibiliya iravuga ngo hariho impano z'uburyo bwinshi, hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana, hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora. Mu gice kibanziriza iki twarebye bibiri bya mbere muri ibi, impano zawe n'umutima wawe. Tugiye gukomeza kureba ibindi bigize imiterere yawe bigushoboza gukorera Imana. Icya mbere, gukoresha ubushobozi bwawe. Ubushobozi bwawe bugizwe n'ubwenge kimeza wavukanye. Hari abantu bagira ubushobozi kimeza mu gukoresha amagambo, wabumva ukaba wagira ngo bavutse bavuga. Hari abandi bagira imbaraga z'umubiri, imibiri yabo igakora neza mu buryo butangaje. Hari abandi bafite ubugenge mu kumenya imibare cyangwa umuzika cyangwa ubukanishi. Igihe Imana yajyaga kurema ihema ry'ibonaniro n'ibikoresho bitandukanye byo gukoresha mu gutamba ibitambo, Imana yahagurukije abahanzi n'abanyabukorikori bari bararemanywe ubwenge bwo guhimba n'ubwo gukora, n'ubuhanga mu bukorikori bw'uburyo bwose, ngo ashobore gukora ibintu by'ubugeni no kugira ubukorikori bw'uburyo bwose. N'uno munsi Imana iracyatanga bene ubwo bushobozi n'ubundi bw'uburyo butandukanye kugira ngo abantu bashobore kuyikorera. Ubushobozi bwacu buturuka ku Mana. N'ubushobozi abantu bakoresha mu gukora ibyaha butangwa n'Imana. Ikibazo ni uko abantu baba babukoresheje nabi cyangwa mu buryo budakwiriye. Bibiliya ivuga ko buri wese muri twe yahawe impano yo gukora ibintu bimwe neza cyane. Kuko ubushobozi bwawe bwa kimeza buturuka ku Mana bufite agaciro gakomeye kandi bukoreshwa iby'umwuka nk'impano zo mu mwuka. Aho bitandukaniye ni uko ubwo bushobozi bwo uba warabuvukanye. Iyo abantu bashaka gusobanura impamvu badakorera Imana baravuga ngo jye nta bushobozi nifitiye bwo gukoresha. Ibi ariko nta shingiro bifite, kuko ufite ubushobozi burenga 10 ndetse bugera ku majana udakoraho, utazi, bityo ukaba utajya ubukoresha bukaba businziriye muri wowe. Ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko buri muntu afite ubushobozi n'ubuhanga butandukanye buri hagati ya 500 na 700, ubuhanga buri muri wowe ariko utajya utekereza ko ufite. Nk'urugero, ubwonko bwawe bushobora kubika ibintu bigera kuri miliyari 1000 inshuro 100. Ubwenge bwawe bushobora gufata ibyemezo bigeze ku 15,000 mu isegonda imwe, nk'iyo bugomba gutondeka uburyo umubiri utunganya ibiwutunga. Izuru ryawe rishobora gutandukanya impumuro zigera ku 10,000. Ikiganza cyawe gishobora kumva guhandwa n'akantu gato cyane kangana na 1/300,000 cya santimetero, kandi ururimi rwawe rushobora kubihirwa n'ikigero kimwe cya kinini bashyize mu nshuro 200,000,000 z'amazi. Muri wowe hasobekeranyemo ubushobozi utakwiyumvisha, uri igitangaza cyo kurema kw'Imana. Imwe mu nshingano z'itorero ni ukumenya no guha umwanya ubwo bushobozi bukurimo ngo bukorere Imana. Buri bushobozi bushobora gukoresherezwa icyubahiro cy'Imana. Pawulo yaravuze ngo ibyo mukora byose mubikorere guhesha Imana icyubahiro. Bibiliya yuzuyemo ingero z'ubushobozi bw'abantu Imana yagiye ikoresha ikihesha icyubahiro. Dore ingero zimwe zivugwa muri Bibiliya: ubuhanga bwo gukora iby'ubugeni, ubuhanga bwo kubaka, kuyobora, kotsa, gukora amato, gukora ibiryohereye, kujya impaka, gushushanya, gukora ibihumura neza, gufuma, guharatura ku mabuye, guhinga, kuroba, gutunganya ubusitani, kuyobora abandi, gutunganya imirimo, kubaka amabuye, guhimba indirimbo, gukora intwaro, kudoda, gusiga amarangi, gutera ibiti, guhanga ibitekerezo, guhanga imashini, guhanga ibintu bishya, kubaza, gutwara amato, gucuruza, kuba umusirikare, kudodera abantu, kwigisha, kwandika ibitabo n'ibisigo. Bibiliya iravuga ngo hari uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana imwe niyo iha ubushobozi buri wese ngo ashobore gusohoza umurimo we. Imana ifite mu itorero ryayo aho ubushobozi wihariye bushobora kugira umumaro nawe ukahagaragaza itandukaniro. Ni umurimo wawe kuhashaka. Imana iha abantu bamwe na bamwe ubushobozi bwo gukorera amafaranga menshi. Mose yabwiye Abisirayeli ati ujye wibuka Uwiteka Imana yawe kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi. Abafite ubwo bushobozi bagira n'ubuhanga bwo gutangira imirimo y'ubucuruzi, kumenya guciririkanya no kugurisha ibintu, n'ubuhanga bwo kunguka. Niba ufite bene ubwo bushobozi bwo guhanga imirimo yunguka, wagombye kubikoresha ngo uheshe Imana icyubahiro. Wabigeraho ute? Icya mbere, ubanze usobanukirwe ko ubwo bushobozi wabuhawe n'Imana, maze ujye ubishimira. Icya kabiri, ukoreshe ubwo bushobozi bwawe ngo ufashe abari mu bukene kandi ngo usangire kwizera kwawe n'abatizera. Icya gatatu, utange nibura icya 10 cy'ibyo wungutse nk'igikorwa cyo kuramya Imana. Hejuru ya byose, wiyemeze kuba uwagura ubwami bw'Imana aho kuba uwagura ubutunzi gusa. Ibi tuzabigarukaho mu magambo arambuye mu gice cya 34. Ibyo nshobora gukora ubwo Imana iba ishaka ko mbikora. Ni wowe wenyine ku isi ushobora gukoresha ubushobozi bwawe. Nta wundi ushobora kugusimbura ngo asohoze uruhare rwawe. Ibyo nshobora gukora ubwo Imana iba ishaka ko mbikora. Ni wowe wenyine ku isi ushobora gukoresha ubushobozi bwawe. Nta wundi ushobora kugusimbura ngo asohoze uruhare rwawe, kuko nta wundi wahawe ibyangombwa byose Imana yashyize muri wowe. Bibiliya ivuga ko Imana ibatunganya rwose kugira ngo mukore ibyo ishaka. Kugira ngo umenye ubushake bw'Imana ku buzima bwawe, wagombye gusesengura witonze ibyo uzi gukora neza n'ibyo udakora neza. Niba Imana itaraguhaye ubushobozi bw'ijwi ryiza, ntabwo izagutegerezaho kuba umuririmbyi. Ntabwo Imana izigera igusaba gutanga ubuzima bwawe ubukoresha umurimo itaguhereye ubushobozi. Ubushobozi Imana yaguhaye bushobora kukubera ikimenyetso gisesuye cy'ibyo Imana ishaka ko ukoresha ubuzima bwawe. Nibyo bigutungira agatoki, bikwereka aho Imana igushaka. Niba waragaragaje ubushobozi mu gushushanya amazu cyangwa gutoranya abakozi cyangwa gushushanya cyangwa gushyira ibintu muri gahunda, ibyo ni ikimenyetso ntashidikanywa cy'uko mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe harimo no gukoresha ubwo bushobozi. Ntabwo Imana ijya ipfusha ubusa ubushobozi ubwo ari bwo bwose, ahubwo ihuza umuhamagaro wawe n'ubushobozi yaguhaye. Ubushobozi ufite ntabwo wabuherewe kwironkera imibereho gusa, Imana yabuguhereye gusohoza umurimo waremewe. Petero yaravuze ngo Imana yahaye buri wese muri mwe ubushobozi bwihariye bw'uburyo bwose, mubukoreshereze gufatanya mugeze ku bandi imigisha y'uburyo bwose iva ku Mana. Ubu nandika iki gitabo, abantu bagera ku 7000 bo mu itorero ryacu rya Saddleback barimo gukoresha ubushobozi bahawe bakora imirimo y'uburyo bwose ushobora gutekereza. Bamwe batunganya imodoka zishaje abantu baduha ngo tuzitunganirize kuziha abakene, abandi bashaka aho itorero rishobora kugura ibintu bya make, abandi bapima ibibanza, batunganya imirimo yo mu biro, bashushanya iby'ubugeni, abandi bakora porogaramu za ordinateur, abandi bashushanya amazu, bafasha mu by'ubuganga, bategura amafunguro, bahimba indirimbo, bigisha muzika, bandika imishinga yo gusaba amafaranga afasha abatishoboye, batoza amakipe y'abakinnyi, bakora ubushakashatsi bategura inyigisho cyangwa bazihindura bazikura mu zindi ndimi, n'andi magana y'imirimo yihariye. Ibyo tubigeraho ko buri mukristo tumubwira ngo niba hari icyo uzi gukora wagombye kugikora ngo itorero ryawe rijye imbere. Icya kabiri, gukoresha imiremerwe yawe. Kenshi ntabwo dutekereza uburyo buri umwe muri twe yaremwe mu buryo butangaje. Udusoro fatizo bita DNA cyangwa ADN mu magambo ahinnye ya gihanga tuvamo ibigize umubiri w'umuntu, dushobora guterana mu buryo butabarika, nko gufata umubare 10 ukikuba inshuro 2,400,000,000. Uwo mubare ukwereka impamvu bidashoboka ko uhura n'umuntu muhuje byose. Wanditse uwo mubare buri zero yawe ukayiha santimetero n'igice, wakenera urupapuro rufite kilometero zigera ku 60,000 ngo ukwirweho. Kugira ngo ushobore kumva neza ubwinshi butabarika bw'uwo mubare, ibintu byose biri mu isi ntibirenze umubare w'10 ukurikiwe n'amazero 76. Ntaho bihuriye n'ubushobozi bw'imiteranire ya turiya dusoro twa DNA tukugize. Kuba uri ikiremwa cyihariye ni ibintu bifite ishingiro no mu bumenyi bw'ubuzima. Igihe Imana yakuremaga ni nk'aho yarangije ikamena iforoma yakubumbiyemo, bivuga ngo ntizongera kurema undi muntu. Ntabwo higeze habaho kandi ntihazigera habaho undi muntu umeze nkawe. Biragaragara ko Imana ikunda ibintu binyuranye. Niba ubishidikanya witegereze ibidukikije. Buri wese muri twe Imana yamuremye mu buryo bwihariye bugize imiremerwe ye. Bamwe Imana yabaremye batuje, abandi baremamo abashabutsi. Imana yaremye abashobora kwihanganira kuba mu bintu bihora ari bimwe, irema n'abakunda ibihindagurika. Yaremye abagendera ku bwenge n'abagendera ku marangamutima. Hari abakora neza iyo bari bonyine, hari n'abandi bakora neza iyo bari mu bandi. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo Imana ikorera mu bantu batandukanye mu buryo butandukanye, ariko ni Imana imwe isohoza imigambi yayo muri bose. Bibiliya itwereka neza ko Imana ikoresha abantu batandukanye b'uburyo bwose. Petero yari umuntu uhubuka. Pawulo we yari umuntu utihangana. Yeremiya yari umuntu ukunda kwigunga. Iyo urebye uburyo kamere z'abigishwa ba Yesu zari zitandukanye, ushobora guhita wumva impamvu rimwe na rimwe bagiranaga amakimbirane. Nta miterere myiza cyangwa mibi mu byo gukorera Imana. Dukenera abantu bafite imiremerwe itandukanye ngo itorero ribe rihagaze neza kandi rigire uburyohe. Isi yaba itanejeje twese turamutse duhuje byose. Igishimishije ni uko abantu baremwe batandukanye mu buryo bwinshi. Imiremerwe yawe izagira ingaruka ku buryo n'ahantu uzakoresha impano zawe z'umwuka n'ubushobozi bwawe. Urugero, abantu babiri bashobora kuba bafite impano yo kuvuga ubutumwa, ariko niba umwe atuje undi akaba ashabutse, impano yabo izagaragara mu buryo butandukanye. Abakora imirimo yo kubaza bazi ko byoroha gusatura igiti iyo ukurikiye umurongo cyakurikiye gikura kuruta kukibaza mu butambike. Niko bimera iyo usabwe gukora umurimo w'Imana mu buryo butajyanye na kamere yawe bwite. Bizana impagarara no kumva udahambutse, kandi bikagusaba imbaraga nyinshi, kandi amaherezo bikabyara umusaruro udashimishije. Niyo mpamvu kugerageza kwigana impano y'undi n'umurimo we bitagira umumaro, kuko ntuba ufite imiremerwe nk'iyabo. Uretse n'ibyo, ubundi Imana yakuremeye kuba wowe. Ushobora kwigira ku ngero z'abandi, ariko ugomba kuyungurura ibyo wiga kugira ngo ubihuze n'imiterere yawe. Muri iki gihe hari ibitabo byinshi n'izindi mfashanyigisho bishobora kugufasha gusobanukirwa imiremerwe yawe kugira ngo ushobore guhitamo uburyo bukoresha mu murimo w'Imana. Nk'uko urumuri ruhinduka iyo runyuze mu kirahure gisize amabara, niko umucyo w'Imana uboneka mu buryo butandukanye iyo unyuze mu miremerwe yacu itandukanye. Ibyo bihesha umugisha umuryango w'Imana, bikawuha kugira imizi no kudahuza byose, kandi buri muntu muri twe bikamuhesha umugisha. Wumva ari byiza iyo urimo gukora ibyo Imana yakuremeye gukora. Iyo ukoze umurimo mu buryo buhuye n'imiremerwe Imana yaguhaye, ukuramo kunyurwa ukabyishimira kandi bikagira imbuto nyinshi. Icya gatatu, gukoresha inararibonye. Bimwe mu byakugize uko uri harimo n'ibyo wanyuzemo mu buzima, ibyinshi muri byo ndetse byakubayeho nta n'uruhare ubifitemo. Imana yemeye ko bikubaho kugira ngo isohoze umurimo wo kukubumbamo icyo ishaka. Igihe ugerageza kumenya imiterere yawe ngo ushobore gukorera Imana, wagombye kugenzura ibyakubayeho mu bigero nibura bitandatu by'ubuzima bwawe. Inararibonye iva mu muryango. Ni iki wigiye iwanyu mu muryango igihe wakuraga? Inararibonye iva mu burezi. Ni ibiki wakundaga kwiga mu ishuri? Inararibonye iva mu kazi. Ni iyihe mirimo wakoze neza kandi ukumva uyishimira cyane kuruta iyindi? Inararibonye mu by'umwuka. Ni ibihe bihe wagiranye n'Imana bigahindura ubuzima bwawe? Inararibonye iva mu gukorera Imana. Wakoreye Imana ute mu gihe cyashize? Inararibonye iva mu mibabaro. Ni ibihe bibazo, ibikomere, amahwa n'ibigeragezo byaba byarakwigishije? Icyo kigero cya nyuma kigizwe n'imibabaro wanyuzemo nicyo Imana ikoresha cyane mu kugutegurira kuyikorera. Imana ntijya ijugunya umubabaro n'umwe. Mu by'ukuri umurimo wawe uruta iyindi ni uwo uzakora uturutse mu byagukomerekeje kuruta ibindi. Ninde washobora gufasha ababyeyi bafite umwana urwaye indwara idakira uretse umubyeyi nawe wagize umwana uyirwaye? Ninde washobora gufasha umusinzi kuva mu nzara z'umudayimoni w'inzoga nk'umuntu warwanye n'uwo mudayimoni akamunesha akabona umudendezo? Ninde washobora guhoza umugore wahemukiwe n'umugabo wamuharitse nk'undi mugore wanyuze mu gahinda nk'ako? Imana igireka ukanyura mu mibabaro kugira ngo iguhe ubushobozi bwo gufasha abandi. Bibiliya iravuga ngo iduhumuriza mu mibabaro yacu yose kugira ngo dushobore guhumuriza abandi. Iyo abandi bari mu mibabaro tuzashobora kubahumuriza ku bw'ihumure natwe Imana yaduhaye. Niba ushaka gukoreshwa n'Imana by'ukuri, hari ihame rikomeye ugomba gusobanukirwa. Bya bindi byose wanyuzemo, ubyitotombera cyangwa ubyicuza mu buzima, bya bindi wifuzaga guhisha cyangwa kwibagirwa, nibyo Imana ishaka gukoresha ifasha abandi. Aho niho umurimo wawe uri. Kugira ngo Imana ishobore gukoresha ibyo wanyuzemo bibabaje, ugomba kwemera kubivuga mu bandi. Ugomba kwirinda kubihisha, ukemera kwatura amafuti, intege nke n'ubwoba byawe. Iyo wemeye kubikora bivamo umurimo w'imbaraga wera imbuto nyinshi. Abantu bafashwa cyane iyo tubabwiye uburyo ubuntu bw'Imana bwadukomeje mu ntege nke kuruta iyo tubaratira imbaraga zacu. Pawulo yari yarasobanukiwe ibyo ngibyo, bityo akavugisha ukuri yaturira abandi iby'imibabaro yagiye agira. Niyo wiyaturiye ati: "Bene data, ntidushaka ko mutamenya amakuba yatubereyeho muri Aziya. Twarakubititse cyane ndetse twenda kurengerwa n'umubabaro, tugeza n'aho twiheba ko tutazarokoka. Twumvaga tumeze nk'abaciriweho iteka ryo gupfa, bityo tubona ko tutashoboraga kwiyiringira. Ariko ibyo byatubereye byiza kuko byatumye dushyira ibyacu byose mu maboko y'Imana, kuko niyo yonyine yari isigaye ishobora kudukiza, kuko yo ishobora no kuzura abapfuye. Kandi koko yaradutabaye iturokora urupfu rukomeye rutyo, kandi twiringira yuko izakomeza kuturokora." Iyo Pawulo aba yarahishe ibyo yanyuzemo bikamutera gushidikanya no gucika intege, abantu batabarika yafashije ntabwo baba baragize icyo bamwungukaho. Ibyo twanyuzemo bifasha abandi iyo tubishyize ahagaragara. Aldous Huxley yaravuze ngo inararibonye si ibyakubayeho, nicyo ukoresha ibyakubayeho. Ese ibyo wanyuzemo byose uzabikoresha iki? Ntupfushe ubusa imibabaro wanyuzemo, uyikoreshe ngo ufashe abandi. Uko twagiye dusuzuma ubwo buryo butanu Imana ikoresha ngo ikurememo umuntu ishobora gukoresha, ndizera ko byagufashije kumva neza ubutware bw'Imana no gusobanukirwa uburyo yaguteguye ngo usohoze intego yo kuyikorera. Gukoresha imiterere yawe niryo banga ryo kwera imbuto no kugira icyo ugeraho mu murimo. Uzagera kuri byinshi igihe uzakoresha impano zawe z'umwuka n'ubushobozi bwawe mu byo umutima wawe wishimira gukora, mu gihe ibyo bizaba bikorwa mu buryo bujyanye n'imiremerwe yawe n'inararibonye wakuye mu buzima. Uko ibyo birushaho kujya ku murongo, niko uzarushaho kugera ku ntego z'ubuzima bwawe. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana: nta wundi ushobora kuba jye. Umurongo wo gufata mu mutwe. Imana yahaye buri wese muri mwe ubushobozi bwihariye bw'uburyo bwose, mubukoreshereze gufatanya, mugeze ku bandi imigisha y'uburyo bwose iva ku Mana. Petero wa mbere igice cya 4 umurongo wa 10. Ikibazo cyo gutekerezaho. Ni ubuhe bushobozi Imana yampaye cyangwa inararibonye nakuye mu buzima nakoresha mu itorero ryanjye?